Mwitonde, murebe ko amahoro adataha mu rugo. Shyigikira, umenye ko wari mukasi uri gushyigikira. Ngaho ngo bazahinduka, azashiduka nk'uko ejo azaba ari kwaka n'iminani n'imigabane, adusigare ubonamye aho ngaho. Ahubwo se mama, nari nibagiwe kukubwira. Rangirwa agiye kuza hano, agiye kuza kureba Iribagiza, arebe ukuntu ameze. Oh, okay. Naze rwose, ni karibu. Ese papa wawe ko utamubwira Rurangirwa ko atamuzi? Aba yumva byishimye. Ngo mba numva mbyishimiye gusa papa, mana yanjye, mba daddy rega nese mba mbyishimiye ndetse nkubwire ko Ariko se mwana wanjye, ugize ukuri koko, uriya uramukunda, nawe ukabona amukunda? Papa, ntakubeshye, Rurangirwa ndamukunda kandi nawe ndabizi neza ko ankunda. Uretse nkuvugira aho ngaho, uramubajije ngo aramukunda ngo cyangwa undi aramukunda? Pakira usanga. Mama, ugiye kubwira Reka bivuge. Ase mama, basi ugira ibanga. Yesu umwami w'abantu, papa cyuma. Mama, ariko ibanga ryanjye nawe ugiye kurimena. Waretse nkamubwira ko ari so. Nta kibi kirimo. Umva. Ntabwo nabikunda. Uyu noneho si no kumukunda, yarapfuye. Mama, Uzi kuva mu ugenda rukundo umupfu. Yewe we, umva, urumva. Umutima warahagaze. Warahagaze, no kuba agenda sinzi impamvu bigishoboka rwose. Uyu muramuzi? Shama, muri gukabya, uri gukabya. Ahubwo se sinjye mubaze, mwana wanjye, reka mubwire ikintu kimwe. Ndakwinginze, uramenye nyamuneka uzitwararike, uzitwararike utazatwara inda y'ikinyendaro nkayisimba uri hariya, ukadukoza isoni mu muryango. Hey, urabona isimba twege. Rugema, karibu karibu. Oya, uretse gato. Muricara hano mugatara mu rugo rwanjye bene ako kageni? Umwana wanjye murumva amagambo murimo kumuvuga, nta soni? Ariko mubise ntabwo nari nzi ko mwari muteye mutyo, kuko rwari mwagize ikiganiro hano. Hari icyo tuvuze kitabaye se, Rugema? Ariko biba byarabaye si ubwo buryo mwabivugamo, murimo gucira imigani ku mukobwa wanjye. Ntabwo nakoze dukoze. Oya rero, none ntabwo nari nzi ko muteye mutya. Oya. Musaza nkawe nizeraga w'inyangamugayo nyine, wicara ugakora ikiganiro n'umuryango wawe, ngo umwana wanjye ngo yabaye icyomanzi, ngo yagize ate? Reka, ntawe uvuze ko abaye icyuma. Ntabwo yabaye. Mbese bitandukaniye he? Nkumva nsanze urimo kubwira umukobwa wawe ngo aramenye ngo atazaba wa mukobwa ngo gusimbi ngo oya. None se Rugema, avuze nabi? Reba, umuntu Ese aganira niba turimo n'umwana we tuganira n'umwana agatanga urugero, nta kintu kibi kirimo. Okay, reka ibyo tubyihorere. Nari nyuze hano, hari amazi umuntu witwa Kamarade yohereje. Aya ni amazi ngo agomba gufasha Iribagiza igihe cyose azamara gukanguka. Mugomba kuyamuhereza, niyo azatuma agera gute, atekana, akamera neza. Bakunzi ba filimi Nzira y'Umusaya, ese ko Rugema azanye amazi hano mwa runo rugo kwa Cyusa, yumvishe ko Iribagiza yanyweye umuti wa kabiri akaba ariho aryamye, ngo nakanguka bazabashe kuba bayamuha, aya mazi ari mu iki? Ese ni Kamarade wayamuhaye koko? Byose turaza kuba twabireba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuno munota tukiri kumwe, jya hasi muri comment utangemo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, naryo urikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Ngiye kuba nakubwira ibintu bigiye kuba byaza muri episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi. Ese Fabiola ndetse n'uriya mugore mama Kanyana baraza kuba bakiranuka, ko twabonye ibyabo bitameze neza? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Ese Rugema we araza kuba yajya hehe Iribagiza namara kuba yakibuka buri kimwe cyose, kubera ko yabashije kuba yanywa umuti wa kabiri? Nabyo turaza kuba twabireba. Turaza no kureba ingaruka Iribagiza aramutse anyweye ariya mazi yahura. ahura nazo kubera ko ari amazi atari amazi meza yo kuba yanywa. Byose turaza kuba twabirebera hamwe. Rero abantu bari kwibaza ngo Iribagiza azakanguka ryari, nabyo turaza kuba twabirebera hamwe. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyewe hasi muri comment tubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, uburyo uri kugenda ubona iyi filimi, muvuge no kwa kariya gacupa Rugema afite. Aba mbere mutangire kuba mwakavugaho, kubera ko kariya gacupa katarimo ibintu byiza. Iribagiza aramutse anyweye ariya mazi se yaba iki? Byose ndaza kuba nabibabwira. Rero mujye aho muri comment mubashe kuba mwatangamo ibyo bitekerezo byanyu, ubundi dukomeze dukurikira video kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa ibintu biri mwa kariya gacupa. N'abantu bari kwibaza ngo Iribagiza araza kuba yakanguka yibutse, byose nabyo turaza kuba twabirebera hamwe. Rero nkorera kuri iryo jambo ryanditseho subscribe nimba urimo uraribona, ubundi iyi niyo channel ya nyayo ibasha kuba yabagezaho amakuru muri filime Inzira y'Umusaraba. Niyo channel yonyine ibasha kuba yabibagezaho. Murabona niyo ifite n'abasubscribers benshi, bivuga ko ariyo ivuga ukuri. Ariko hari abantu benshi babashije kuba batwitira, mukajyaho mugasanga barimo barababwira ibintu bababeshya. Iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho aya makuru. Ese Iribagiza koko yabashije kuba yanywa umuti wa kabiri? Byose nabyo turimo turabirebera hamwe hano kuri ino channel. Rero twabonyemo hano muri episode yarangiye ibintu bitari neza, kubera ko twabonye ko uyu mugore Mama Kanyana ndetse na Fabiola ibyabo bitameze neza, batangiye kuba bashwana, kubera ko Fabiola arimo arabwira uyu mugore amagambo akomeye cyane, amubwira ati: "Wowe waryamanye na Rugema, wowe ibintu wakoze ntabwo ari ibintu byiza cyane." Rero Mama Kanyana ndetse na Fabiola urumva ko bari mu bintu bitari byiza cyane, kuba barimo batangira kuba bashwana, kandi twamaze kubona ko Iribagiza amaze kuba yanywa umuti wa kabiri. Kandi hano hantu bari ntabwo hizewe, kubera ko ni mu mitungo ya ba Iribagiza, ni mu mitungo y'ababyeyi ba Iribagiza. Uri kumva ko Iribagiza namara kuba yakanguka akaba yibutse buri kintu cyose, ese ibintu biraza kuba byabagendera gute? Se Rugema we araza kuba yahungira hehe, ko Iribagiza namara kuba yakanguka araba yibutse ibintu byose? Ese kariya gacupa kari mu iki? Mujye aho hasi muri comment. Mbere y'uko mbabwira ibintu, mubanze mujye muri comment, mubanze mutangemo ibitekerezo byanyu, turaza kuba twabisoma, ubundi ndaza kuba nakubwira ikintu Iribagiza aramutse anyweye ariya mazi Rugema azanye, abeshya ati ni Kamarade na Emile bayazanye kugira ngo Iribagiza nakanguka bazabashe kuba bayamuha, kubera ko uriya mugabo turamuzi twese, Rugema ni umugome cyane, kandi ntabwo yifuza ko Iribagiza yakanguka ngo aze noneho yibutse buri kintu cyose, kubera ko byahita bimugiraho ingaruka, yaba atangiye kuba yagera mu maboko mabi. Kandi hari ibintu byinshi twabonye Rugema yagiye akora hano muri ino filimi, kubera ko mama Iribagiza twamaze kubona ko nawe akiriho, ari umugore wa Rugema wa gatatu wibereye mu cyaro. Rero uri kumva ko iyi filimi yacu ikomeje kuba yaryoha cyane. Kuri ino episode tugezeho ibintu bigiye kuba byaba byiza. Uriya musaza Papa Kamarade nawe yakoze ibikorwa bikomeye cyane hano muri ino. Abantu babashije kuba bakumva igikorwa yakoze gikomeye cyane, kuba yarabaga kwa Rugema akabasha noneho kuba yabacika nta kintu Rugema ataramuvumbura ngo amuhemukire. Uri kumva ko uyu musaza Papa Kamarade nawe yakoze igikorwa gikomeye cyane cyo kuba yaha Iribagiza umuti wa kabiri. Rero nimba wumva ko uriya musaza Papa Kamarade yakoreshejwe n'Imana, ikabasha kuba yamukoresha kugira ngo asoze inshingano ze, akaba ashigaje inshingano zo kuba yajya gushinja Rugema mu rukiko ko ari we wishe ababyeyi ba Iribagiza, jyaho hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko Imana irabikora nyine. Kuba uriya musaza Papa Kamarade atirigeze agambanira Iribagiza, ahubwo yashakaga kuba yamuvura, niwe wabashije kuba yamuha umuti wa kabiri. Rero urumva ko ari ibintu byiza biri kugenda bigaragara hano muri ino filimi. Rero ni ibintu byinshi byagiye biyiranga turi kugenda turebera hamwe hano muri ino filimi, kubera ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaragara, biri kongera abakunzi bayo ba filimi Inzira y'Umusaraba. Rero abantu bibazaga ati: "Kariya gacupa kari karimo iki Rugema yarazanye hano kwa Noza, kwa Cyusa, kugira ngo bazabashe kuba baha amazi Iribagiza?" Kariya gacupa kari karimo uburozi, ni uburozi bwo gutuma Iribagiza noneho yakibagirwa buri kimwe cyose yarazi. Uri kumva ko Rugema noneho imiteguro yakoze kwa Cyusa, nibaramuka bahaye Iribagiza ariya mazi, uri kumva ko Iribagiza azahita yibagirwa noneho n'ikintu cyose yarazi. Uri kumva ko rero Rugema ari ibintu bibi cyane yabashije kuba yakora. Rero nimba ubashije kuba wakumva ubugome bwa Rugema, jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo igitekerezo cyawe. Nimba nta n'igitekerezo ufite. Ushyiremo ama emoji y'umutima. Abantu bifuza ko Iribagiza yakanguka namwe ariya mazi, mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwatangamo ibitekerezo byanyu, kubera ko Rugema ibintu arimo apanga ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko yabashije kuba yabipanga na Fabiola, akaba aricyo gitekerezo cyo kuba yaza kuba yareba hano kwa Cyusa kugira ngo abashe kuba yabagezaho ubu burozi babashije kuba bategura. Rero uri kumva ko Rugema nta cyiza ari kwifuriza Iribagiza, kandi twebwe twamaze kubona ko Iribagiza yamaze kuba yaterwa urushinge. Papa Kamarade yabashije kuba yabikora. Imana yari yabashije kuba yakoresha uriya musaza twari tuzi ko yagambaniye Iribagiza, kumba ahubwo yashakaga kuba yamuvura. Rero uri kumva ko uyu musaza rero nawe yakoze igikorwa gikomeye cyane, ariko Rugema nawe imipango apanze, kuba uriya musaza yarabashije kuba yacika hano kwa Rugema, Rugema atamuhohoteye, akabasha kuba yakigira mu cyaro, akabasha kuba yajya kuba yaha Iribagiza umuti wa kabiri. Uri kumva ko rero iyo ari Imana yabikoze. Nimba nawe wemera ko Imana ikora byose, jya hasi muri comment wandike amena nimba wifuza ko Rugema ataza kuba yaha Iribagiza aya mazi ya kabiri, aya mazi Rugema abashe kuba yageza hano kwa Cyusa bakabasha kuba bayakira, kubera ko ariya mazi ni mabi cyane, yabasha kuba noneho yakica Iribagiza, ibitekerezo bye byose ntihagire ikintu azajya yibuka. Rero uri kumva ko filime Inzira y'Umusaraba yaba itangiye kuba yabiha. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota turi kumwe, jyaho hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, ubundi ngumye nkusobanurira buri kimwe kiragenda kiranga iyi filime. Ese ibintu biraza kuba bimeze bite? Byose turaza kuba twabirebera hamwe, kandi ni ibintu byiza biri kugenda bigaragara muri ino filime, nubwo tumaze kubona ko Rugema atari kwifuza ko ibyiza byaza hano muri ino filime, kubera ko twamaze kuba twamenya ko noneho na mama Iribagiza akiriho, ari umugore wa Rugema wa gatatu. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaruka, ariko twamaze kuba twabona noneho ibindi bintu bitangaje hano muri ino filimi, kubera ko twabonye ko Fabiola ndetse n'uyu mugore mama Kanyana ibyabo bitameze neza, kandi twabonye ko kwa Cyusa uriya mukobwa Iribagiza noneho araryamye, ntabwo ari kubasha kuba yanyeganyega, nta kintu ari kwibuka, yagiye muri koma. Abantu muri kwibaza se ngo araza kuba yamara iminsi ingahe? Mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwashyiramo ibitekerezo byanyu, kubera ko Iribagiza ni mwebwe muraza kuba mwabisaba kugira ngo abashe kuba yakanguka yibutse buri kintu cyose. Rero nimba nawe wifuza ko Iribagiza noneho akanguka yibutse buri kintu cyose, jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo igitekerezo cyawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira. Rero mwabonye ko Cyusa ndetse na mama we n'uriya mukobwa Sylvie bari mu gahinda gakomeye cyane, bashaka ko Iribagiza yakanguka, barategereje ngo abanze yibuke buri kintu cyose. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza agisinziriye, yaramaze kuba yanywa umuti, yaratewe rwa rushinge, uriya musaza papa Kamarade akaba yarabashije kuba yamutera ururiya rushinge, ariko bakaba bategereje ngo abashe kuba yakanguka. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaragara muri ino. Ese Cyusa we azabasha kuba yabyitwaramo ute Iribagiza namara kuba yakanguka, kubera ko yabashije kuba yamubeshya ko iriya nda Isimbi atwite atari iye, kandi twebwe twamaze kuba twabibona ko iyi nda Isimbi atwite ari iya Cyusa? Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyaho mo hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Kandi ni ibintu byiza cyane biri kugenda biranga iyi filimi yacu, filime Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kubonamo ibintu byinshi cyane, kuba Rugema yari amaze iminsi arimo ashaka uburyo yazatwara iriya mitungo yaba Iribagiza, ariko bikabasha kuba byamupfubana, bikabasha kuba bitacamo. Rero uri kumva ko Rugema ibye bitagiye kuba byamera neza, ahubwo agiye kuba yabona ubutabera. Ariya mazi yateguye kugira ngo ayajyane kwa Cyusa kugira ngo bazayahe Iribagiza, imipango ye ntabwo irabasha kuba yacamo, kubera ko Rugema baramuzi neza ko ari umugome cyane, batabasha kuba bakizera ibintu avuze ngo Iribagiza namara kuba yakanguka bazamuhe ariya mazi. Rero uri kumva ko kano gacupa karimo ibintu bikomeye cyane bishobora kuba byakicana Iribagiza, ariko icyo bigamije ni ukumwibagiza. Rero iyi filimi iri kugenda itanga amasomo akomeye cyane, kubera ko twamaze kubonamo ibintu byinshi biri kugenda bitungura abantu batari biteze ko biraza kuba byaza hano muri ino filimi, nk'uyu mukobwa Isimbi, ibintu none ari kugenda dukorera, ari kugenda. kugenda dukorera ibintu byiza cyane tutari twimwitezeho, kubera ko Isimbi twamaze kubona ko yabashije kuba yahinduka undi muntu, adashaka kuba yabangamira abantu, kubera ko twamaze kubona ko yari arimo akiza Nyiranambara, yari arimo akiza uyu mugore Mama Kanyana ndetse na Fabiola igihe batonganaga bashaka kuba barwana, barimo bapfa amatiku, kubera ko bacyuriranaga ngo umwe yaryamanye na bosi we uri ari we Rugema, uriya Fabiola ngo yaryamanye n'umugabo wa mukuru we. Rero nibyo Mama Kanyana yari arimo abwira uyu mukobwa Fabiola. Rero Fabiola yari arimo amwibutsa uburyo we yagiye mu cyumba kwa Rugema, akabasha kuba yajya kuba yakisabira Rugema ko babyarana undi mwana. Rero uri kumva ibintu uyu mugore Mama Kanyana yabashije kuba yakora ntabwo ari ibintu byiza cyane, ni ibintu byabashije kuba byatungura abantu benshi. Ariko abakunzi b'inzira y'umusaraba, uyu mugore tuvugishije ukuri yari ari mu kuri, kubera ko yari agiye kuba yasanga umugabo we. Ahubwo uyu mukobwa Fabiola niwe ufite amakosa, kubera ko Rugema atari umugabo we, ahubwo ari umugore wa mukuru we. Kandi uyu mugore Mama Kanyana mwibuke ko yabyaranye na Rugema umwana, akaba yari amaze kuba yakura, niyo mpamvu uyu mugore yifuzaga ko yabyara undi mwana. Rero nibyo Fabiola yamwibutsaga, avuga ati azanabibwira Nyiranambara mu cyumba cye, kubera ko babikoreye mu cyumba cye bashaka kuba banarwana. Niyo mpamvu mwabonye uyu mugore Isimbi nawe aza kuba yabakiza, akabakiza afite umujinya mwinshi cyane, anabagira n'inama y'uburyo bashobora kuba bakitwara. Rero uri kumva ko Isimbi yabashije kuba yahinduka undi muntu, yabashije kuba yatungura abantu muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko Isimbi ntabwo twari tumwiteze ku bintu ko yakora ibintu nk'ibi, kubera ko nawe atangiye kuba yahinduka undi muntu, nawe atangiye kubona ko ibintu yakoraga ari ibintu byiza cyane. Rero mujye muri comment mubashe kuba mwatanga ibitekerezo byanyu, nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, mubashe kuba mwavuga ibintu muri kugenda mubona muri ino filimi. Nimba nta n'ibitekerezo kandi ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko tuba turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira. Ni ibintu byiza biri kugenda bigaruka hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, kandi biri kugenda bishimisha abakunzi bayo, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu tutari twiteze ko byazamo, nk'aho uyu mukobwa Fabiola yaratangiye kuba yavugana na Rugema, bavugana uburyo Iribagiza atakanguka. Ariko hano Fabiola buho yari arimo agira inama Rugema y'uburyo bashobora kuba babikora, banasigana, abwira Rugema ngo shaka inzira witorokere, we asigare, Fabiola asigare hano mwa runo rugo, ngo azabashe kuba yacungira Rugema imitungo ye. Rero uri kumva ko Fabiola ibintu arimo atari ibintu byiza cyane, kubera ko ashaka kuba yatorokesha Rugema, kubera ko Iribagiza namara kuba yakibuka, uri kumva ko Rugema ibyo bizaba bimurangiriyeho, nawe azaba ataye agaciro. Rero uri kumva ko Fabiola arimo aramugira inama, kubera ko na Nyiranambara babonye ko yagiye, ngo na Rugema yigendere, yifatire indege yigire mu bihugu byo hanze, azagaruke mu nyuma ibintu byararangiye. Ese iyi nama uyu mukobwa ari kugira Rugema mubona ariyo? Nimba ubona ariyo, jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, kubera ko Rugema yaba ashaka kuba yacika kandi atarabona ubutabera, kubera ko yishe ababyeyi ba Iribagiza. Ariko twamaze kubona ko mama wa Iribagiza akiriho. Rero uri kumva ko ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane. Rero abantu bari kubona ko filimi yacu Inzira y'Umusaraba iri kugenda igana ku musozo, igiye kuba yarangira, mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwatangamo ibitekerezo byanyu by'uburyo iyi filimi iri kugenda igenda, kubera ko iri kugenda izamo ibintu biri kugenda bitungura abantu benshi, mukabasha kuba mwamenya ibindi bintu byihishe inyuma y'iyi filimi. Abantu bifuza ko rero iyi filimi yagera kuri finale tukayisoza, mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwatangamo ibitekerezo byanyu. N'abantu bifuza ko iyi filimi yakomeza tukajya tuyibagezaho buri munsi, namwe mujyemo aho hasi muri comment kugira ngo turebe abantu bakurikira filimi Inzira y'Umusaraba, ese bakunda iki? Se bari gushaka ko iyi filimi yarangira burundu ntizongere kuba yatambuka? Byose nibyo turi kugenda tubabwira ati mutange ibitekerezo byanyu, ubundi tugende tubasobanurira bimwe bigiye bigize iyi filimi n'igihe izarangirira, kubera ko ibitekerezo byanyu biba ari ingenzi kugira ngo tubashe kuba twabibona. Rero kandi ni ibintu byiza biri kugenda bigaragara muri ino filimi, biri kugenda bishimisha abantu benshi, kubera ko iyi filimi ibasha kuba yatambukamo n'amasomo akomeye cyane. Rero hari ubugiye mubona iyi filimi yabashe kuba yasohoka. Mukabona hajemo ibindi bintu, aba ari amasomo runaka bashaka kuba batanga kugira ngo nawe ne ukurikira iyi filimi hagire ikindi kintu ukuramo, kubera ko bino bintu bakina hano muri ino filimi bibaho mu buzima busanzwe, bibasha kuba byakigisha abantu baba barahuye n'ibi bintu. Hariho umuntu ubasha kuba yareba iyi filimi akagira ngo niwe bari kuvugaho, akagira ngo imiruho ye yose niwe bahereyeho bavuga. Rero iyi filimi niyo mpamvu igenda ifasha abantu benshi, itangamo n'inyigisho zikomeye cyane zibasha kuba zakigisha abantu bayikunda. Iyi filimi rero irimo ibintu byinshi byiza, kandi nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota hari inyigisho yabashije kuba wakuramo, jyaho hasi muri comment ubashe kuba wayitanga, kubera ko hari abandi bantu bayikeneye. Hari undi muntu wari umeze nkawe nawe ushaka kuba yamenya iyi nyigisho. Rero jyaho hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo wabonyemo iyi filimi, uburyo imeze, yuko ni ibintu byinshi biri kugenda biranga kandi byiza, biri kugenda bitungurana, kandi twamaze kubonamo ibintu biri kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, mwandira kuri iryo jambo ryanditsemo subscribe, nurangiza ukomeze urebe iyi video, kubera ko ni ibintu byinshi byagiye bigaragaramo byagumye bishimisha abantu. Ntabwo twabasha kwirengagiza uyu musaza Papa Cyusa wavuye muri Amerika kugira ngo abashe kuza kureba uyu mukobwa Iribagiza, abashe kuba yareba umuhungu we, umukobwa yakunze. Rero ni ibintu byiza cyane kuba uyu musaza yaje kuba yareba uyu Iribagiza mu gihe akiryamye, ariko ategereje no kureba musaza we Rurangirwa ngo nawe abashe kuba yamureba. Rero uri kumva ko uyu musaza ari ibintu byiza nawe yabashije kuba yakora hano muri ino filimi. Nawe yaje kuba yakifatanya natwe mu kureba ko Iribagiza yakanguka, noneho akibuka, bagahita bajya muri Amerika, Iribagiza akajya mu mategeko, akabasha kuba yahabwa ubutabera kugira ngo Rugema abashe kuba yatabwa muri yombi. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha cyane, ibintu bigiye kuba byaba ibindi bindi. Iyi filimi itangiye kuba yaryoha kurushaho ukuntu twari tuyizi, ntago ariko iri kugenda imera, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu byinshi biri kubasha kuba byashimisha abantu benshi. Rero nimba tubashije kuba twagendana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ubashije kuba wareba iyi video, nkandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ubashe kuba watanga igitekerezo cyawe cy'ibintu uri kubona bitagenda neza, kubera ko ni ibintu byinshi byiza biba byabashije kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, ariko hariho abantu batabasha kuba bashima kimwe. Turaza kuba twarebera hamwe n'ibindi bintu bigenda biranga iyi. Nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, jyawo hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo by'ibintu uri kubona bitari kugenda neza hano muri ino filimi, kugira ngo tubashe kuba twabikosora, kubera ko tuzi neza ko ibintu byose biri kugenda neza. Rero ni ibintu byiza bigenda biranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, bikomeje kuba byashimisha abantu benshi, bikomeje kuba byaryoha. Nimba nawe ubashije kuba wagira ikintu ubasha kuba wakuramo muri ino filimi, ntugende udatanze ibitekerezo aho hasi muri comment, kandi n'ibyo ubona bitagenda neza ubashe kuba wabitubwira, kubera ko twebwe tuba tuzi ko ibintu biri kugenda neza, kandi ni ibintu byinshi biri kugenda biranga iyi filimi biri kubasha kuba byashimisha abantu. Rero abantu bari kwibaza se ngo Iribagiza arakira? Mwese mujye aho hasi muri comment kugira ngo tuhure mu munota uraza kuba wakurikira, tureba se ibyo ari byo aza kuba bimeze bite. Rero nimba ufite igitekerezo, ujya aho hasi muri comment ubashe kuba wakitugezaho. Nimba nta n'igitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Rero hari ibintu byinshi tumaze kuba twabona hano muri filime Inzira y'Umusaraba, ariko reka mbanze mbabwire akantu gatoya. Hari abantu benshi bamaze kuba batwitirira, bagenda bavuga nk'ibi bintu tugenda tubabwira ku yandi ma channel bababeshya. Iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru yose aza muri filime Inzira y'Umusaraba, ni yose ni hano uyasanga. Rero koraho subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikwa n'ibyiza tugenda tubagezaho. Ariko twabonyemo ibintu byinshi hano muri ino filimi byatangiye kuba byashimisha abakunzi bacu bari kwibaza ati: "Ese Rugema ndetse n'uriya musaza Papa Kamarade ni izihe deal bapanze?" Byose ndaza kuba nazikubwira. Ese uyu muzamu? Araza kuba yavuga umuntu wamukubise akamukomeretsa agatuma asinzira. Nabyo byose turaza kuba twabirebera hamwe. Ese Fabiola we aragumya agira inama Rugema kugeza ryari ko agomba kuba yakirukana uyu muzamu akazana umusekirite uzajya urinda hano, noneho we ufite n'imbunda? Rero uri kumva ko filime Inzira y'Umusaraba ibintu bikomeje kuba byaryoha iyi episode tugezeho, kubera ko tubonye ko Rugema n'uriya musaza Papa Kamarade ibintu barimo bitari ibintu byiza cyane, kubera ko barimo baratongana. Uyu Rugema atangiye kuba yakeka ko uyu musaza yamugambaniye, kandi twamaze kuba twabibona ko uyu musaza yaje hano kwa Rugema afite ikintu cyamuzanye, ni impamvu nzima yamuzanye. Rero impamvu ye ni ukuba yavura Iribagiza, akamuha umuti wa kabiri, yarangiza.